Nibyo kureba nyine. Okay, ariko usibye ko nayo ifite n'amakuru ibyo ntabwo namenyesha amakuru. Wow! Ni ukuvuga nyine muri ino minsi ntabwo ndi kuvunika bya kare kibeshye naravunikaga byo twatanga amasaha yashize cyane kuko akazi kaba kamaze kenshi. Rero natekereje nsanga dukeneye secrétaire, reka nshaka secrétaire. Wazamuye se, wazamuye mu ntera? Ewa, reka nyine tugiye ubusekreteri bw'aba secrétaire na Mrs. Jackson. Ubu Jackson ni umugitangaje. Ibisanzwe. Ntabwo bigushimishije ko nabifotoye? Okay, Jackson nabonye mu muco wa secrétaire. Gusa nawe bikavuze ko utambera secrétaire, ahubwo buriya nawe hari igihe uzazamukamo. Anashoboye n'akazi pe, agakorera igihe. Nkeneye ko nawe ubibona, ni ibintu byiza cyane. Ubwo rero Jackson guhera secrétaire. Nanjye akazi karagenda, ibicuruzwa twavanye uburwayi bumaze gukira, kugira ngo gatumiza ibindi. Uri n'umukozi mwiza, sinzi impamvu rwose uri umukozi mwiza cyane. Abantu bari kubona cyane, ibicuruzwa biri kugenda bishira. Ntabwo rero akazi keza dukomeza ukore uburyo ko kampani yatera imbere. Yaraye imvira ku rutara, ntitwaraye twicaye. Harya koko waraye utose, waraye Twaraye ubinze? twicaye. Urutara rwawe rwatose se? Twajojobaga, ahubwo wagira ngo Byagenze bitera? Nahoze nimura amabati hano mpinduranya. Amabati amaze gusaza se? Byaranze mwana wa, byaranze. Ah, humura, ya nzu ndi kubaka epfo yarega igiye kuzura. Gira vuba. Gira vuba mwana we. Mama. Ewana, weekend ya hano rwose nayo iba imeze nabi kabisa. Akazi ko muri uru rugo k'uyu munsi, akazi rwose kazabica. Kwirwa ntema imitumbo, namenyereye kwirwa nikorera mu kazi. None mana yanjye. Nawe nikakubona nyine. Romina nawe kuva yagenda, haba undi buriya umuntu wadushukiye umwana akamujyana hakurya iri i Kigali niwe ko. Minarega yari yaratunaniye n'ubundi. Yaratunaniye. Ariko nkazamuka. Kakazi hako rero ma, mfite inkuru nziza buriya nshaka kukubwira. Wa mukobwa wa Gakire, wa wundi wa secrétaire dukorana, menya harasigaye ankunda. Ngasigaye agira ko. Menya yarankunze, sinzi mbona ntazi, yarankunze. Akundwa n'iminsi kajoge. Uriya mukobwa yaragukunze, yaragukunze, uri mu cyiciro kimwe nawe wa mbesire. Ese muze? Nibyo biba byakujyanye. Muze ako wenda ngwino mbikubwirire hano. Erega ubwo wari uzi ko mpondagura amabati tugenda ava aho ngaho wa mbesire we, asoni. Wa musaza sigaye yarabaye ikira. Arakundana se, ari kumwe na uriya Kari ikigero cyabo wagiye. Ese muze? Uriya ni icyiciro cye. Ako muzereka manze mu Oya, yarata mwana we. Nimba yaragukunze nawe Umva nkunda. uzamukunda. Ubundi we ntabwo wakunze, we ntabwo wakundanye na mama, ntabwo mwakundanye ra. Uretse azanyikundire, nyamara uzaba Nabonaga nta kwa nyirabwo, nta na kwa sebya. Nyamara kwa Gakire ushobora kubona mbaye umukwe wabo ukumirwa. Secrétaire ntibishoboka. Jackson nsanze mu kazi none yagize secrétaire, ntabwo mva byashoboka kandi secrétaire simbyumva, ntibishoboka. Ansanze mu kazi ejo bundi none ngo agize secrétaire, no, ntabwo bishoboka. Kubona umeze neza, ntabwo wasuye nyine. Sha, ni ibisanzwe. Umeze gute? Ayandi makuru? Siyara irageze. Tubibwira. Noneho n'ikimenyi ugenda wirebera. Ariko se ibintu ubumbwira. Yamugize secrétaire. Secrétaire? Uriya wakuburaga hano amugira secrétaire. Genda niba wumva Yaba wibeshya. yaramugize secrétaire. Yumva wibeshya, genda wirebere. Ajye kureba ko ibintu Neza. Ariko nitsanga umbeshya turabipfa. Amakuru umva subizi ko ari ikiru. Okay, reka nigerereye. Si kuri kubyibuha cyane ha? Subizi se ni ibiryo byo mu rugo rwawe. Urimo tu uretse. Meze sawa. Siyara tuvugane ngwino nkubwire. Ariko ndaje. Nta kibazo. Kariya gahungu kakuburaga kaje kwicara mu biro gute? Ah, ntabwo ari nari kubwira. Menye uriya mutipe Jackson yabaye wo muri iki kigo. Secrétaire cyane rwose. Ubwo si ibyo bintu dada arabizi? Arabizi, nabimubwiyeho. Namubwiye ko akazi kari kumvuna cyane. Agahungu kakuburaga kayora ibishingwe aha ngaha kikorera amasima kaje kuba secrétaire. Ya twabitekerejeho, mbega nsanga mu bakozi bose ari umuntu ugomba kuba Mbese weho warabirebye? Ntabwo nabirebye bitewe n'ibyo yize n'uburyo akora. Siyara? Ko byari ko ajya kuba Narebye nsanga ngo mu bakozi bose ngo cyane ibyo bintu byanyu Ese ndumva ese bidasobanutse. iki kigutunguye muri ibyo? Ntabwo Kuko Jackson ari kariya secrétaire. gahungu kakuburaga aha ngaha kikorera ibishingwe. Ariko burya ibikorwa by'umukozi birivugira. Niba yarakoraga neza ntabwo ari kumubwira secrétaire. Sha, ibyo bintu byanyu nzaba mbireba nyine, reka nitahe. Rero nyine gusa utubwanye twe secrétaire. Aha akazi keza. Sawa. Mama rwose reka nkubwire. Buriya rero nta nama. Reka nkubwire papa. Buriya hari ibintu yambwiye turi mu kazi ejo. Yarambwiye ngo saa 8 ngo aze kunsohokana. Ari bunsohokane muri ya bare ya yindi iri hirya handi. Yambwiye ngo ari bunsohokane. Nyamara buriya nta makuru ufite. Papa buriya nuko abanza kuriza. Ahubwo nimugoroba. Umusaza hari ahantu buriya ndi bumubeshye ko hari ahantu ngiye. Ndi bumubeshye ko ngiye mu kazi. Uzi ko mvuga ko nagiye mu kazi ko hari ibintu ngiye gukora. Sibyo? Umusaza ntabwo aba anyumva kandi njye naranakunze nubwo ari mabuja. Umusaza arankunda. Ariko muzehe reka nkubwize ukuri. Noneho reka mbikubwize ukuri. Igira hano nkubwire muzehe. Igira hano nkubwire. Nkeneye kumva ubwo bugambo. Ntabwo uzi ko nsigaye muri Genda. Ntabwo uzi ko nsigaye nkora muri iriya kampani. Genda. Umusaza ukaba mubi. Oya, ariko muzehe buriya biciyemo buriya wabigenza. Buriya biciyemo wabigenza. Genda. Umusaza. Nakubwira. Nta kibazo viye. Ntabwo nzamutereta humura muzehe. Ndabizi utinya abakire. Jya mu gikoni urebe ko. Ujye utereka abamuri. Ndabona ari kwinjira mu gikoni agiye kubika ari ka gafungo. Ese buriya bari kwiyahundagurishaga ibati. Reka n'inka nziho ubwatsi nk'ubu ngubu. Ariko muzehe. Nakubwiye ko nkwiyamye. Papa reka nkubwire. Sinzongera no kumva uvuga ubwo buntu wahoze uvuga. Ntabwo nzongera kubivuga. Ngo kwa Gakire. Ntabwo nzongera kubivuga. Ahubwo mu kanya saa 8 hari ahantu ndi bujye mu kazi. Nibyo uba wirukanka. Mu kanya saa 8 ndajya mu kazi. Ubu ubunga. Ntabwo yambwiye ko hari raporo ndi bwuzuze. Hari raporo yampaye ndi bwuzuze. Uragaragaye ahubwo. Humura muzehe, humura nta kintu ntabwo nzajya kuri Icyo bariya nkubwiye uvugisha buresana abo mutaresha stop.